mbipfunduye gutya mpita mbona isosi y'ubunyobwa irambitsemo ifi yumye. Ifi mpita nyijoboramo gutya n'intoki, ubwo nari namaze no gukaraba intoki rwose nshaka kujya kuhita iyo fi nyohereza mu kanwa. Nyogokuru yahise afata ukuboko gutya ndamubwira ngo nta soni. Ari inshishi zumye, urushishi rwarezaga rwakoraho rugahita rupfa. Hirya yaho duhita tubona ipusi nayo yahumiye. Abo bantu hari ibintu boherezaga babyohereza bikabasubiraho bitewe nuko naraye nkarabye indimu niseguye tungurusumu nubwo rwose ntazi ngo bimaze iki, kugira ngo ejo uzaririmbe yari intwari rwose yaharaniye uburenganzira bwa muntu, kandi mu kanya bakuzirikana ibyumweru 2 cyangwa 3, iyo bakabije ni ukwezi. Ukundi gusigaye bakajya kurya, bakajya kunywa, bakajya kurongora, wowe uri gushonyokera muri gereza cyangwa uri gushonyokera mu gitaka, ubundi ahasigaye hanyuma bagatangira gutekereza ukuntu bari buze gutekereza ubundi bazazanamo. We nje nago ndaho ngaho oya, noneho n'abandi nabo mumva muri mwicaye mu ntebe mugahita mutinya ngo mugwiza aje kudukura kuri ya ntebe, aje kutuvana amata mu kanwa, nabyo mubyibagirwa. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon ahantu hose waba uherereye. Ni ukuvuga ngo bitewe n'igice uherereyemo cy'isi wumve ko ngushuje, kandi nkubwiye wiriwe cyangwa se waramutse bitewe n'amasaha ufite aho uherereye. Njye nitwa Mugwiza Jerry, iyi ni Icon TV, tuganira ku bintu bitandukanye, tugenda nyine dufata umwanya tukabiganiraho cyangwa se tukabitekerezaho bitewe n'igihari, birumvikana cyangwa se nanone bitewe n'icyo twabyutse twumva tugomba kuvugaho, cyangwa n'ibihari bigenda bivugwa. Tubivugaho kenshi rero ibihari, ariko nyine ubusanga iteka abantu bashaka uko uvuga wenda ibyo bo bumva bifuza cyangwa se bumva ko ari byo byaba byiza kurushaho bitewe n'ibyo bo bashaka nyine. Ariko ntago twahora tuvuga ibyo abantu bashaka, ahubwo byaba byiza tunavuze ibyo abantu bakeneye. Kuko ibyo abantu bashaka n'ibyo bakeneye buriya biratandukanye. Ibyo abantu bashaka biterwa n'ibyo bifuza, biterwa n'ibibashimisha, bibaryohera se, bakunda politiki, bakunda se umuziki, bakunda impaka deba, donc bashaka gukunda ibintu bitandukanye. Ariko nawe nanjye nkeneye kuza kuvuga ngo ese muri ibyo ngibyo byose dushaka ubundi dukeneye iki? Ngewe nibyo numva nakerekezamo imbaraga cyane kurusha kuvuga ibintu abantu bashaka, cyangwa se nta nubwo arenda ari ukuvuga ibintu abantu bashaka, ahubwo muri iyi minsi namaze nyine ntari hano, mfite kiriya kiraka cya filime tuzayibereka vuba aha ngaha. Byamfashije ko muri cya gihe nabaga ntakoze ibiganiro kuri YouTube nanafata umwanya nkanitekerezaho, kuko ntabwo byari gushoboka yuko nzananiwe mvuye muri shoot ngo nindangiza nanakora ikiganiro, ntabwo byankundiye cyane. Ariko nubwo ntabashaga gukora ikiganiro, nanicaraga ngatekereza ngo ese koko ni iki nakagombye guha abantu noneho igihe nzaba ngarutse. Impamvu natekereje bino bintu ni iki? Nuko usanga abantu bihutira kureba ibintu nyine wakoze ukagira ngo ni urukundo, cyangwa se wenda abandi nabo ukagira ngo nyine babikunze, ariko batabikunze, ahubwo ari ukubera ko barebye ko wenda bishobora kubabera nk'igisubizo cy'imvune bahetse mu mitima. Ese rimwe na rimwe wasangaga ibiganiro wenda nanakoraga tubyemeranyeho habaga harimo lamentation, kwijujuta mu kinyarwanda, kwijujuta. Noneho kwijujuta no kwiganyira nkafata bya bindi bituma nijujuta cyangwa bituma niganyira, bituma ntekereza
cyane nkatekereza kure, nkatekereza n'imvano y'ibibazo ndimo, aho kugira ngo nshakishe muri njyewe ahantu byaba bituruka, ahubwo ngahita numva ngomba gushaka abantu mpirikiraho ibuye, mpirikiraho urusyo, cyangwa se ndimiraho amasinde. Nigeze kubibabwira rero ko ndi umukobwa wo ku gasozi Kabiru. Iyo mvuze ngo ndi umukobwa ku gasozi Kabiru, wenda hari ababasha kubyumva, hari n'abadahita babyumva, ariko nababwiye ko hari impamvu ariho naturutse cyangwa se ariho nakomotse. Hari impamvu ntago byikoze. Nyuma yo kwisobanukirwa yo kumenya impamvu navukiye ku gasozi Kabiru, nyuma kumenya n'ibindi byinshi bitandukanye bigiye binyerekeye, no gufata umwanya nkatekereza inzira nanyuze kugeza ano masaha, naje gusanga hari uburinzi bukomeye cyane nashyizweho, ariko ntari narabashije kubona ko narinzwe. Nawe ugiye mu mateka yawe wasanga hari uburyo warinzwemo, ahubwo ukaba utaramenya impamvu warindwaga. Cyangwa se bakaba barakubwiye bati amadini burakunda gukurura yishyira, ariko muzajya mumbabara n'inzaya mvuga no ku madini, kuko amadini yo kutayavugaho byamvuna. Nubwo nareka politiki, ariko amadini kutayavuga byangora. Iyo kwari itavuga ati nayo ni politiki nyine. Iyi nayo ni politiki, buri amadini ukuntu nayo ari politiki, usanga bakubwira ngo ubuyobozi cyangwa se ubutegetsi, ntago mvuga ubwa hano mu Rwanda gusa, ndavuga ubw'isi, ubwo ku isi hose, ngo bushyirwaho n'Imana. Ariko wakurikira ijambo Imana muri Bibiliya, ugasanga hari naho bakubwira ngo Imana yararemye, igeze ku munsi wa 7 iraruhuka. Hanyuma bakongera bakakubwira ngo nuko Imana ngo ibigenza gutya na gutya na gutya na gutya, ngo nuko Imana ibigenza gutya. Wareba ibyo bikorwa ugasanga nawe w'umuntu mubi ntiwabikora. Hanyuma wagera mu isezerano rishya bagahita bakubwira Imana y'iby'iyi si yahumye abantu imitima. Ese ubwo si yo hari yaba yimika abayobozi kugira ngo baze kudukoraho ubufindo? Ako ngako tukihorera. Kinwa cyanjye ceceka, ntukajye uvuga politiki. Are ceceka. Ntuzongere. Ntago bizaroha, ntago bizakunda, sinzi ukuntu bizagenda, ariko ni ukuvuga ngo umuntu wajyaga yicara kumva ngiye kumubera ingazi yo kuririraho ngo agere ku byo akeneye kugeraho. Ubyibagirwe, umva unyibagirwe, niba aricyo cyakuzanaga kuri ino cano kugira ngo ejo uzaririmbe yari intwari rwose, yaharaniye uburenganzira bwa muntu, kandi mu kanya bakuzirikana ibyumweru 2 cyangwa 3. Iyo bakabije ni ukwezi, ukundi gusigaye bakajya kurya, bakajya kunywa, bakajya kurongora, wowe uri gushonyokera muri gereza cyangwa uri gushonyokera mu gitaka, ubundi ahasigaye. Hanyuma bagatangira gutekereza ukuntu bari buze gutekereza ubundi bazazanamo. We nje nago ndaho ngaho, oya. Noneho n'abandi nabo mumva muri mwicaye mu ntebe, mugahita mutinya ngo mugwizaje kudukura kuri ya ntebe, aje kutuvana amata mu kanwa. Nabyo mubyibagirwe. Umuntu wamaze imyaka 10 ndi umuhamya wa Yehova, ntago nakora ikosa ryo kurwanya ubutegetsi. Mburwanya se kubera iki? Ntago ari nje barabwimitse kugira ngo nje kubwimura. Twikomereze rero. Nari ndi kuvuga nyine ukuntu turindwa, kandi tukarindwa tutabizi, tukarindwa mu buryo iyo bakubwiye nyine ngo Imana ngo impamvu yaguteganyije, impamvu yakuretse ngo nuko yari iziko ngo igihe iki niki ngo bizagenda gutya na gutya. Aya ni abarokore n'amadini nyine mba ndi kuvuga, bagakurura bavuga ngo kwari kugira ngo igihe nikigera ngo uzavuga ubutumwa bwiza, ngo ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu, ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu. Ariko wakomeza gukurikira neza ugasanga harimo ubucuruzi bukomeye. Ubura uko byita, donc uragenda ukumva nabwo utakaye ahandi hantu utaza hariho, umeze nk'uri gusabira ibindi bihugu umugisha, umeze nk'uri gusabira abandi bantu umugisha, mu gihe wowe ubutari wakawisabiye.
utari wakawusabiye n'aho utuye ukabyuka uvuga tuzagera i Siyoni, tuzageza i Yerusalemu, twibutse i Siyoni, dusohotse muri Babuloni tugiye i Siyoni. Uburyo ubivugamo ubwabyo ntabwo ari byo bibi. Tuve Egiputa twaraharetse, hari uwabyutse ambwira ngo ariko nabisomye muri commentaire ngo nukuri ngiye tuvuga ko twasohotse muri Egiputa ngo tuba turimo kuvuga yuko twavuye ngo niba ari he. Ariko attention, urakoresha amazina yerekeza Egiputa byerekeza ku bwirabura na Ethiopia, hanyuma nugaruka ukavuga ko ushyigikiye Israeli n'icyitwa hano rero nukuvuga ngo byaratuyobeye gukorera mu nzu, muratwihanganira. Hanyuma kubera kano kantu mba ndimo kunywa cyangwa se n'ibyo byose tuba twabyutse dukora by'amakambuca n'iki, usanga tudusimba turahari twinshi, kandi nanone kwacana buji ntibyakunda, umuyaga wayizimya cyetse nimbona uburyo nkagura ya buji mu kirahure. Murambara nimubona nkomeza kugenda nzunguza kano gakoresho kugira ngo tudusemba kureka kugumya kumvangira. Ndebe ko hari cyari cyamenetse akaba ari byo byakurikiye. Rero Imana uhoraho witeka ushobora byose, umuremyi wacu, rurema rugira rubasha yakare, niwe mvuga ntago mvuga, cyangwa se nanone ntazamuvuga mukavuga muti nawe aje kutwishushanyaho azanye nka wundi ejo nabonye avuga ngo mujye mugurisha amasambu yanyu mushyiraho abakozi b'Imana. Oyanjye ntabwo ari ako nguko. Ese Imana ikugiriye neza iguhaye gakondo ngo nawe uzabona aho usiga urubyaro rwawe, hanyuma ngo uko aposo cyangwa pasiteri cyangwa bishop avuze ujye kugurisha? No kameme. Kameme Gustave niwe ujya uvuga ngo no kameme. Aha rero hano ndimo ndashaka kugaruka cyane ku kintu kijyanye no kurindwa, kandi tukarindwa bucece utabizi. Wenda ababonye ikiganiro cyeje nababwiye ukuntu najyaga njya kubwiriza nyine, kuko nabaga ngomba kugenda njyenyine, biba ngombwa ko nisanga ndi kugirana ubushuti n'umudamu wikoreraga nyine ako kuga, niba nakita kuga, buriya ni umwuga umwuga wo kuroga, umwuga wo kwica abantu sembeze. Byaterwa n'ukuntu abantu wenda babyumva, ariko ndagira ngo wenda tuvuge ku kintu kijyanye no kurindwa bucece. Nyine nicyo navugaga, ngewe kuva mvutse, nawe urajya mu byawe ubirebe. Ngewe kuva mvutse cyangwa se kuva menya ubwenge, nasanze iwacu haba ikintu cyitwa kuraguza se, no guterekera, no kujya mu bintu by'indagu cyane. Twari dufite umukecuru wabikundaga, urumva umukecuru ntimuze kuntera amabuye, kuko hari umuntu uhita akubwira ngo ngo buryo bwose ngo wavuge, kwari ukugira ngo mbimenye, kwari ukugira ngo menye iyo nzira nyimenye nayo. Kandi noneho nta kintu kibi yabaga agamije. Nababwiye ko yari umuvuzi, yaravuraga nawe, usibye ko atari nk'uko dusigaye twicara tukabyigamba ku musozi baguciye umutwe se. Yaravuraga, nabonaga abantu baza mu kabwibwi nimugoroba bakongera bakazinduka igicuku kitaragira bagenda, ubwo nyine babaga bafite ibyo bahunga bitewe n'idini, ariko yarabavuraga pe, yarabavuraga. Ahubwo wasangaga nyine ari ibintu biri aho ngaho bihishe, bikorwa mu ibanga rikomeye cyane. Rero ibi bintu bijyanye no gucana umuriro ukarebamo, ndanabiseguraho, nababwiye yuko nza kubereka ukuntu nza kwakira abana, ntibyakunda bitewe nuko amashusho twarayafashe neza aza yijimye bitewe na kamera. Mumaze iminsi mbwira ngo nahindutse umukara. Ntabwo nahindutse umukara, ni ikibazo cya kamera, ni ikibazo cya kamera ukuntu imeze nyine, lens na karite yayo nuko nguko bimeze. None rero ko twabikoze ari mu kabwibwi, nabonye atari amashusho nasangiza abantu. Epi aba ari umuhango nyine, rega rimwe na rimwe bingaba ngombwa ko tugira n'amabanga, sinzi ukuntu nabyita, ariko mubyumve gutyo, mwumve ko ntago nabibasangije, kuko ntago byari gukunda ko mbibasangiza bitewe amasaha twabikoreyeho kamera n'iki. Rero nkurira aho hantu maze kuhakurira, umunsi umwe haje iwacu umuntu wari nawe wari umuvuzi.
ko njyewe naringegera ntabwo najyaga nsinzira iyo habaga haje nk'umuntu w'umushyitsi nk'uwo nguwo kwa kundi abana babona ubundi njye mfite abana iyo babonye hano hinjiye umuntu umva wari wabuze uko ajya kuzerera ahita agenda wari wabuze ukuntu ancika ahita agenda wari wabuze mbese twebwe rero cyangwa njyewe iyo byagendaga gutyo ntabwo nabaga nyongeye gusinzira nuko nyine nari inteye nimba ari marayika wanshyiraga ibiganza ku maso akambwira ati ntusinzire ukomeze wumvirize numvise ibintu nagiye numva ibintu byakabaye byaratumye nkanguka kuva kera ariko murabizi nababwiye idini ryaraje ritaritwikirizaho agatebo bivuge gutera bivuge gute ndibuka ko hari umuntu ndibuka ko uwo muntu yari yaje ngo yaturutse ibumbogo hano muri famiye bazabona kino kiganiro ntabwo nzabakira umuntu aza aturutse ibumbogo araza atanga ubuhanuzi bisa nkaho buri mwana yamugeragaho akavuga amagambo akagera ku wundi akavuga amagambo baza kungeraho bangezeho ni birebire sana ni birebire ntabwo nabona ukuntu mbivuga ikintu kintera ubwoba no kubivuga ngo mbyature byose mbishyire hano nuko nk'iyo nabitekerejeho iryo joro ndota ibintu bijya gusa nabyo nk'ubu narose ngo turimo kudoda n'abo bantu bo muri famiye nyine kandi banyanga nimba ngo banyanga ku buryo aho nciye bahacisha umuriro simbizi biteye ubwoba ariko uzasabe gukundwa n'Imana bari izakwikundira ibindi bisigaye nimvuga kurindwa wumve ko ari naho nageze bakampa inyama zigize inyama mbisi naziteka zigashirira nazitetse zirashirira bien nagiye nsanga inyama yabaye ikaramo ku mbabura uwo muntu wari wazimpaye yarandakariye kandi agiye guca nk'imyaka nka 30 imyaka 30 20 ariko irimo harimo imyaka nka 20 ampaye izo nyama nkaziteka zigashirira yarangiza akandakarira ahandi hantu nigeze kurindirwa noneho bwari uburozi bwo mu kanwa gutya umuntu w'umugore tutari tunaturanye yaraje nari mfite umuntu twakundanaga hanyuma ngo nawe baza gukundana kari nge twakundanye mbere hanyuma arambwira ati uriya musore nzongera kubona uvugana nawe wowe usuryo ayo maso nzakuramo ariko sinzi ukuntu niba meze nk'ikigoryi niba ari ukubera nk'ukuntu nanakuze namubwiye nti ari nge nawe urabona ari ukwiriye gukundana na kanaka imyaka munganya se kuko icyo gihe yari mukuru yari afite nk'abana nka 2 nanjye nyiri umukobwa ndamubwira nti ikindi cya kabiri waradusanganye uzadusigana wowe arangije arambwira ngo nuko nguko uvuze ndamubwira nuko nguko mvuze genda ushake umugabo nawe w'umupfakazi nkawe ureke kuzana ibyo ngibyo kuza kutuvangira mu rukundo rwacu mbese mbimubwira numva ko ndi kumupika niyemeye cyane ubu ndiyemera ubu ngira ubwibone mw'abantu mwe ariko Imana ni nziza ubwibone narabugabanyije ntabwo nyibugira cyane sigaranye ubwibone bwo kuri makiyaje yarananiye kwireka pepe amavuta atukuza narayaretse ariko makiyaje aho kureka makiyaje ninshaka nzumve uko izaba imeze kose ngomba kuyisiga makiyaje n'ibikomo ko nta n'ikibi cyabyo da ibi ngise ko ari ibikomoka muri Egiputa turi abanya-Egiputa kandi we are proud of being Egyptian cyangwa Ethiopians Rwandans yes hanyuma umudamu mugore aranutse koko arangije
hacaho nk'iminsi nk'itatu ngiye kubona mbona aje afite igikapu harimo igisorori ati bebe ko niko iwacu kera banyitaga ntazagire urinyita narakuze narashaje nta bebe y'imyaka 40 ati mva ati nkuzaniye ati agasosi ati kozamo urutoki urigate wumve nsangana sinzi ibintu yarasanze ndimo gukora sinariga ndavuga ni nshani ndasa nabi ku ntoki ntabwo nakozamo ngo ndigate hanje hambwa ati nta kibazo ati ngaho songo bugarurye ugahita nacaragenda nyogokuru wanjye n'ungu barahari nyogokuru wanjye umukatolika cyane usenga handi buri gihe muri radio y'abari Radio Mariya ubundi na amashapure na amashusho ya Bikira Mariya ahita ampamagara ngo ngwino hano ndagenda uriya mugore ntabwo ari mwari murimo gutongana ejo bundi mupfa kanaka ngo nibikiza kuzaniye ntambwe ngo nzaniye agasosi ariko njya kureba narapfunduye gutya mpita mbona isosi y'ubunyobwa irambitsemo ifi yumye ifi mitanyi joboramo gutya n'intoki ubwo nari namaze no gukaraba intoki rwose nshaka kujya kuhita iyo fi nyohereza mu kanwa nyogokuru yahise afata ukuboko gutya ndamubwira ngo nta soni ibi ngibi urarebye usanga ari byo biryo ugomba kurya byihutirwa ibyo uteze se ntabwo ari ibiryo ndamubwira reka nirire ngoya ejo bundi mwarimo mutongana fataho dukeya ushyire ku rukoma twari tukinagira n'insina ikera cyane manzi ushyire ku rukoma turebe nashyize ku rukoma noneho nza no kwibagirwa cyo yambwira ati banza urya ibyo wari ufite ibyo ngibyo urabanza kubirya uraza kubirya tumaze kubisuzuma umuntu mwatonganye ejo bundi none akuzaniye isupu izo supu ni isupu nyabaki noneho dushyira ku rukoma habaga rero ikigoroba twakunda kwikinira amakarita njya no kwikina amakarita ubu ngubu mfite ukuntu nteye iyo ntakawe nyine nagiye mu kindi kintu ibyo nari mfite mbere mpita mbijugunya iyo ngiyo haciye nk'amasaha nk'atatu kwa kundi nyine ibyo wariye biba bimeze gusa nk'ibigushiramo nikoze inyuma y'inzu hamwe twashyize rwa rukoma tugasukaho isosi y'ubunyobwa irimo n'ifi twasanze hari inshishi zumye urushishi rwarezaga rwakoraho rugahita rupfa hirya yaho duhita tubona ipusi nayo yahumiye yariyeho yariye ya fi yafashemo ya fi twari twashyizeho irayimira arangije ihita igwa aho ngaho ngati nurako bari baguhaye intaraza Mukecuru niko yambwiye bari baguhaye intaraza murayibona ko ari intaraza bari baguhaye intaraza rero ubwo sinzi nyine ariko ubwo nyine nawe urabyumva icyo kinyarwanda n'uburozi butaraza ntabwo wamenya ngo bakoresha iki n'iki rero bavandimwe kurindwa kwacu kubaho kubera yuko hari ukuntu tuba tumeze nk'aho dusinziriye ariko hari impamvu turindwa aba ari ukugira ngo igihe runaka nuzakanguka uzabifashishe abandi bantu nabo bamenye ukuntu barindwa sasa ukundi kuntu nagiye ndindwa noneho byo biri mu buryo bw'umwuka guhera nko muri 99 se oya 2009 naringiye kuri guhera nko muri za 2009 kubera ko hari umuzungu nakoranye nawe w'umukanadienne muri 2004 kugeza za 2007 gutyo noneho abazungu buriya mana we ikintu kimbabaza n'ukuntu abanyarwanda twebwe dushaka kubarusha ubukiranutsi cyane tugahita twumvikanisha yuko ibintu bakora ngo ari uguterekera bafite ukuntu bakorana n'isanzure wajya ubireba wowe ahubwo ugahahamuka iyo yajyaga kujya ku kazi mu cyumba cye yacanaga buji iri mu gakombe yarangiza kuyicana akayitereka hagati mu muryango
akambwira ati iyi buji witonde utaza gucikwa ukayizimya. Buji ikirirwa yakaho ngaho kwako ntago bajya bakinga ibyumba byabo buriya. Ariko se bundi waba ujya gufata yiki? Ubundi hasigaye nkiyirirwa mu mirimo yanjye hirya hari ya buji yaka akayisigaho ngaho yaka akajya ku kazi. Njyewe nkumva ko wenda simurinda umubu kubera yuko inanga haba imibu iwabitahaba. Mbese nta nubwo nanabitindagaho na gatoya iyo yabaga agiye kujya iwabo. Iyo yabaga agiye kujya iwabo yafataga udukombe twashizemo sauce tomate salsa, udukombe twashizemo margarine, agashyiramo umuceri, akongeramo n'imboga, agatereka ku madirishya. Kuri buri dirishya akagenda ashyiraho. Namubaza akambwira ngo nibyo ngo inyoni ngo zirya. Ngo nukugira ngo nihaza ngo inyoni ngo zazindi ngo ziba ngo zanyoni ngo ziba ngo zigenda nyine ngo les oiseaux migrateurs ngo ziba zikeneye ngo kubona ikintu zarya. Ngo ubwo rero ngo niba zaramenyereye yuko zirya ruko turi hano tukagira ibyo tujugunya hasi zikabitora ngo igihe ntari ngo nago zigomba kwicwa n'inzara. Ku ruhande rumwe narabyemeraga, ariko kuri ubu icyo gihe yayimbwiraga narabyemeraga nyine, ariko ubu ngubu namenye none impamvu yabikoraga. Ikindi niwe nigiyeho ibintu byo gufata igitunguru ukagikatamo ibice bibiri ukagishyira hirya no hino y'uburiri gutya, hirya no hino y'uburiri. Igitunguru hano ikindi gisate hano. Nta mikrobe zituruka zimwe ziba ziza mu mwuka zikaza zikakwafekta ugahora warwaye ibicurane. Ntabwo keretse iyo nabyibagiwe nyine. Mbese no kuvuga ngo cyajya uri kumva uri marareze, uri kumva utameze neza, wakagombye kujya ufata icyo gitunguru ukagikatamo. Wamara kugikatamo, apana iyo ushatse ugikatamo uhagaze cyangwa ukagikatamo utambitse, ugatereka hirya no hino yawe. Hako nubikora ufite umugabo n'ubimusobanura azagira ngo ni inzara atsago wishi. Yes. Hanyuma ikindi ni tungurusumu. Tungurusumu yo kubera gukunda gufata ibitabo ngasoma kugira ngo ndebe ibyo ndibuze guteka niki, naje kugwa muri zino za femme actuelle za 7/7 n'ibiki, nkagenda nsoma noneho nza kugwa ku ndimu n'uburyo umuntu ayikoresha na tungurusumu n'ibiki. Inshuro nyinshi nakarabaga amazi kuko nkunda gukaraba iyo udafite zira dushe zimanura amazi, ushyira amazi mu kajerekani noneho akaba ariko wisukaho. Nafataga amazi ngashyiramo mu kabido, nkashyiramo ibisate by'indimu nacagaguye, cyangwa nkafata indimu nkayinywa mu cyayi, igishishwa gisigaye niba ari ubugugu niba ari economie domestique ntumbaze, nkayikataguramo uduce nkadushyira muri ka kajerekani ngasukaho amazi ashyushye, nkongeramo n'andi akonje nkajya gukaraba. Nayo nabibonanye uwo muzungukazi nkanasoma ukuntu birwanya igikara, kunuka igikara nyine donc ubu ngubu hamwe n'urubuga hakurya y'ubuzima nabagira inama yo kujya mujya kurwumva, mukumva ibintu bivugirwaho, mukagenda mukurikira, mugafata umwanya mukumva ibiganiro byo hakurya y'ubuzima. Nibwo naje gusobanukirwa ko burya indimu iranakurinda mu buryo buri spirituel. Sasa rero muko kukurinda mu buryo buri spirituel, ibintu byajyaga bimbaho mbere ya 2010 ntago nongeye kujya mbibona. Kwa kuntu ugiye kwiga amasomo akagutsinda gatakara, gushaka akazi ntube wakabona, ibiki n'ibiki, donc ibintu byinshi. Tungurusumu yo buriya rwose inafasha gusinzira neza. Urayifata, njyewe baravuga ngo uyifate ngo uyishyire mu musego. Nkavuga si ukuyifata nkayishyira mu musego byonyine birahagije. Nkayifata nkagenda nyishona inzara, nanihumuriza nkashona inzara nkanihumuriza, nangiza nkagashyira munsi y'umusego nkiryamira. Nta nubwo umenya igihe wasinziririye, nta nubwo ibitotsi bihita biza byihuse. Niyo waba ufite ibibazo bimeze gute, niyo waba wiri uryamye, nkunda kuyikoresha nk'iyo niriwe nta activite nyinshi nakoze, nageza nimugoroba nkavuga ndibuze gusinzira, ndafata agatungurusumu
akanosha nkihumuriza kanosha kihumuriza serotonine zihita zivubuka neza ugahita wumva urishimye ujya kukarangiza kugashyira ku musego ibitotsi byaje kare we wisinziririye nk'urarukanuye. Sasa rero uburinzi bwa nyuma rero nibutse neza igihe ndimo gutegura kino kiganiro n'uburinzi bw'ahantu nabaye mu nzu sindi buvuga ko gace ariko wenda abahatuye bari buze kubimenya. Nabaye mu nzu irimo abadayimoni kandi ubwo nari ntarumva hakurya y'ubuzima nari ntarabona nyine urwo rubuga nari nanihangayikiye umuntu yanampa link. Ndashimira umuntu kuri Facebook wiyita niyo ruti rw'ishyamba niwe wayinyeretse sinzi ibintu navuze ndavuga kunguku nyine nkunda kuvuga ahita ambwira ati akira link. Yagiye yampaye link y'ibiki mama we link y'ibintu bijyanye n'abadayimoni ukuntu bazengereza umuntu. Abadayimoni bari baranzengereje ariko n'ubundi mu kunzengereza kwabo nkagira ikiganza kindinda nanjye ubwanjye uyu munsi nibwo njya mbireyariza nkavuga ni kiriya cyari ikiganza cy'uhoraho. Kiriya cyari ikiganza cy'uhoraho kuko ntago mba narikuye hariya hantu. Inzu rero ngiye kuyituramo kumba inzu ngo irimo abadayimoni. Inzu ndayishimye ndayikunze kuko ari nini n'umuryango wanjye ibasha kuwakira nk'uko mbishaka wenda n'umushyitsi nkaba namwakira. Ikizu kinini koko kumba ngo harimo abadayimoni niko babivugaga. Ntago ndi bwinjire cyane kuko byabaye ngombwa ko ntangira guperereza ndaperereza nsanga hanashyinguyemo umuntu nsanga hari n'uwahaguye nsanga mbega we namaze kuhagera nahageze mu mezi nahageze sindi buyavuge kugira ngo abantu badahita nabwo bamenya ngo aya mezi aya nawe wabaga aha nako njye nirwa ngenda vagabonde mu ntabwo bizoroha. Namaze kuhagera mu mezi nk'abiri yakurikiyeho mu cyumba naryamagamo hahise haturika umugina w'imegeri. Mugina w'imegeri we wari waryama ukaryama umugina w'imegeri hirya yawe gutya ubireba gutya kandi umugina ahantu waje ni ukuvuga ngo kumwe uba wagiye ukaryama. Ubu nibwo nabashe gusobanukirwa neza noneho aho ushobora kwerekeza igitanda nabyo mbikuye hakurya y'ubuzima sinjya nirarira. Abahinde banyigishije kerala bagiye banyigisha ibintu biri hejuru ibintu bijyanye n'ikimiti mara imiti y'ibyatsi ariko ibyo bintu biri spirituel uko nabibabazaga wabonaga babica hejuru badashaka no kubimbwiraho cyane. Yoga, meditation, laughter yoga, hanyuma yoga and alternate therapies, hanyuma hakazamo psychology, tukagenda tuganira ariko donc bakanyereza amasomo kuko murabizi nize online bakanyereza amasomo ariko nyine kwa nako gufata umwanya wo kubisoma murabizi akazi tuba turimo intambara kurera abana n'iki noneho bikarangira ibintu ukeneye kumenya utabibonye nk'uko ubikeneye kandi wishyura buri mezi 6 bakuzamura mu cyiciro ukuntu narinzwe rero aho hantu nabaga hari abadayimoni nako nabyita abadayimoni se imyuka mibi hari imyuka mibi hari amasaha nka saa 6 z'amanywa kugeza nka saa 8 kwa kundi abana bose bagiye murabiza abana banje bose bariga nkasigara mu nzu ndigenye naho nabaga ngowe rero najya kumva nkumva urugi rurutse no kumuryango urugi urundi po inzugi zose none ngafata ibintu by'ibitafari nkazitega ngo nzikingure zigume zikinguye bye kugumya kumbuza kwiryamira kwa kundi saa 6 ubufashe ka sieste namara gukinga gufata izo nzugi noneho ibindi bikaza hejuru y'amabati umva bigakubita nkasohoka hanze nkajya kureba ikintu gishaka kuba kiri kugwa ibintu biri kugwa hejuru y'inzu nkabibura. Muzi umwe mbiganiriza umudamu wongera unyandikire mama ntago nibuka uwo ari we neza kuko murabizi ngana n'abantu benshi niwe wambwiye ngo nze kuhogesha umunyu nze gufata umunyu ngo ngukoropeshe
nta ku exorcisa, nta kuwuhesha umugisha, nta kuwukuramo imyuka mibi nawo kuko uba ufite ahantu henshi wagiye unyura. Hakurya y'ubuzima hari akabyara. Nafashe umunyu nkubita mu ibase, niba yaratukuraga, niba ari umukara sinibuka, niba nashyize mu ndobo y'icyuma simbizi, ibyo byose birabujijwe. Ndangije ndagenda nsuka mu cyumba ndakoropa ibintu nahaboneye. Ngaho inzoka munsi y'uburiri, ngaho inzoka hejuru mu ntuza gutyo ukajya kubona ukabona hagati y'amabati n'intuza harimo inzoka irimo irakureba, murebana gutya. Narebanaga n'inzoka kandi nkaryama ngasinzira. No kuba umuhamya wa Yehova nabyo ni byiza. Nibyo byari byaramaze ubwoba. Ibintu by'abadayimoni bikugiraho imbaraga cyane. Icya mbere iyo ufite ubwoba, urumva. Icya kabiri iyo ufite ibintu by'ibyaha wishinja. Nari naragiye ndatagatifuzwa neza kugira ngo ibyo bintu nibizajya biza bisanga ndi umva aho hantu narahabaye. Ebana nifata nk'ishusho ndavuga ni none wumva ko najyaga nigira ibintu byo kwirirwa ntukana n'abana nirirwa ngira gute. None ahantu naje kubonera rero ko mfite nsubiza inyuma nkakurura nkasanga narahuye n'uburinzi bukomeye kandi ntigeze mbasha kurealiza icyo gihe bwari buhari. Abadamu twari duturanye niyanikira ibirogora baratangira ngo ndi umurozi. Kumbi abo bantu hari ibintu boherezaga babyohereza bikabasubiraho bitewe nuko naraye nkarabye indimu niseguye tungurusumu nubwo bwose ntazi ngo bimaze iki. Nujya hakurya y'ubuzima nibwo uzabimenya. Naraye niseguye tungurusumu, naraye niyuhagiye indimu, nanyweye romare, urumva. Noneho ikirenze icyo ngicyo kubera ko buriya bahamya nubwo ejo ndavuze ngo mubasengere abantu bari mu bahamya bazi ko nyine donc harimo ikintu cyo kuvuga ngo ubukiranutsi buba ari bwo bubasha kukugeza kugushyigikirwa n'Imana se. Ku ruhande rumwe nibyo, ariko ku rundi ruhande umugani wa Yaka atari Imana ishyizemo imiyaga, Imana idashyizemo imiyaga, twese ntawazava kuri ino si atarimbutse. Uhora wenyine niwe uzashyiramo imiyaga. Naho ubundi ikindi ntabwo dutunganye ntabwo ushaka kwitegaho umuntu ko agomba kuba umutagatifu. Keretse umuntu witwa Yesu niwe bavuga wenyine utarigeze akora icyaha, ariko nawe yamaze imyaka 18 yiga. Mujye mubyibuka kuva ku myaka 12 kugeza kuri 30 yayimaze yaragiye kwiga muri India, kwiga meditation na yoga. Yiga umuntu aramumenya neza, yiga nawe ubwo ariyiga. Ubundi ikibazo dufite nuko tutimenya, ntabwo twimenya. Rero ibintu bijyanye n'amadini ndajya nkavuga nti mubasengere cyangwa se mubasabire, mujye mubumva. Idini riragenda rikaguhobagiza ukirirwa mu bitabo byaryo. Ntukagire ibindi bitabo usoma rwose, kandi dore kugira ngo uzakizwe ugomba kuruhuka isabato, kandi dore niba utuzura umwuka wera gutya na gutya. Donc ugasanga uri mu bintu bikurura bishyira inyungu za rya dini na doctrine zaryo, ariko ntabwo uri mu bintu bigaruka kuri wowe ngo bimenye urinde kubera iki umeze gutyo. Naho ngaho wenda nashakaga kuvuga ngo abahamya mujye mubasengera, n'abadive n'abapantekote, abo bantu bose batwawe n'idini mujye mubasabira, mujye mufata umwanya musengere yuko bagaruka bakabanza bagatekereza cyane ku cyo bita umuntu kuruta cyane inyigisho z'idini. Ko usanga nta n'umuntu burimo ari amadini atarimo ubumuntu. Buriya muri katolike iyo bakubwiye ngo bafite nibura karitasi, hari ukuntu uvuga uti anytime nubwo wenda nazo zisa nk'ari inyungu zihishije, bakubwira bati hari dini rifite compassion, ugasanga wenda hari uburyo ibyo bintu babyihisha inyuma bakikungaza, ariko nibura bakura umwana ku muhanda. Nibura bafite umuntu bagenda bakamushyira icyo kiryo cya rimwe mu mwaka bakakimushyira. Ariko wari wabona idini riba mu bugugu ku buryo n'umuntu urisaziyemo batabasha kumugurira icyo kurya, bakamubwira ngo umuntu yababwira ati ndarushye ndababajwe, ngo ni ukwako ngo turi mu minsi y'imperuka, ngo abantu ngo bari mu mubabaro ukomeye. Wari wumva iryo dini? Donc ni ibintu biteye agahinda. Rero nararinzwe ahantu uyu munsi njya mbitekereza.
abo badamu batangiye kuvuga ngo ndi umurozi naje gusobanukirwa ko burya hari ibyo bagerageje kunyoherezaho tungurusumu ibisubizayo bisanga nakoropesheje umunyu mu nzu kandi bisanga niteguye kuba inyangamugayo 100%, ku buryo umva nabonye ibimenyetso nk'icumi noneho byagezaga ninjoro rero uko byajyaga biza bigahamagara n'abana mu mazina ibi dayimoni bien najya kumva ngumva ikintu kiramagaye ngo Jonathan ikintu ngo kana najya kumva ngumva ikintu ngo mama nabanye nabyo mu nzu gutya nabanye nabyo noneho wajya kubona ukabona inzukira nyinshi zaje zakwiriye mu masafuriya mu biryo ahantu hose kandi wagerageje gushyira mu kabati wakuye wakoropye wateye n'imiti wagize gute inzukira zikanga zikaza. Imana ishimwe ndashima uhoraho kuba narahasohotse amahoro nahasohotse amahoro. Naje kumva ko hanabonetse umuntu w'umupadiri wahakoze isuku yo mu buryo bw'umwuka ariko hari n'igihe bizashoboka nkenda ngasubira gusura abantu baho nta nubwo abantu bo muri iyo quartier baho hantu nigize mbabwiza ukuri mbabwire ibintu mbamo ntago nigize mbibabwira kubera siki igihe uzajya ubona uri gukubitwa igihe uzajya ubona uri guhondagurwa kimya ujye ufunga umudomo kuko hari igihe ufungura umudomo ufunguye ugafungurira izindi gahunda utari ufite nabagiye nakubitirwa n'ubukene wewe ubukene buragenda buranyibase udufaranga nahageranye ushaka umukiriya kata abadayimoni noneho ikintu kijya kituma mbona ko igihe kizagera tugakanguka wari watura mu nzu bakakubwira ngo nyirayo ni umurokore sibyo nyirayo ni umurokore ariko ugasanga yahinze kavunjiho yahinze umwisheke hari umugombe hari igitovu hepfo hari ibitovu nabyo bifite icyo bimara hari umuhati ugasanga hari umusenda bazimu ugasanga hari kenkeriba irahahinze irahari yarayitegeye ntago aza kugira ngo ayirandure wazenguruka mu isambu ugahita usangamo izo bita fugere imishurushuru irahari bene babana bafite nk'amasambu akora ku gishanga ugasanga imishurushuru irahari ugasanga noneho nigeze kujya ahantu bita ibyumba mu kagari ka Gisuna abantu bari haranda bashuhuje umva icyatsi bita soje bagihinga ku rugo bagihinga ku rugo muri za 2013 gutyo na kane agiye 2012 cyangwa 2010 oya ngomba ndi kubeshya ni 2009 nibwo nagiye ibyumba ubwo nyine nawe urabyumva 2009 na nyuma yaho nagiye nsubira ariko ahantu nanyuze gutya mu giturage hepfo sinibuka neza ni ari mu murenge wa Byumba bahinga soje ku rugo bahinga soje ku rugo baba bafite ino bambuwa ni artemisia ibyo byatsi byose muza akamaro bimara ubusanga imibagabaga ubusanga imyisheke ubusanga za nuzo za karabukirwa zihari ugasanga bafite imbonwa bafite ibyatsi bantu bo mu madini impamvu mbabwira ngo mubasabire idini riraza rikabanza ikintu cya mbere rigukorera ni ukugutandukanya n'ibyaremwe ntukajya umenya icyo bimaze uramutse umenya icyo bimaze waba ugiye mu bupfumu uwo muzungukazi se ko yabikoraga kandi ku cyumweru akaba ari mu misa ku badominikani buriya nicyo nkundira abakatolike mwiga mubacira imanza ariko mazabatanga mu ijuru ntabwo ari bose kandi n'abo badive n'abahamya nabo ntabwo ari bose bafite ukuntu nyine bagiye barimo niba navuga za kategori nimba ari iki ariko nabo ubwabo barabyiyemerera bavuga ko urubanza ruzahera mu nzu y'Uwiteka